Umwami Abdullah wa kabiri bin al-Hussein wa Yorudaniya yatangaje ko ibyo u Rwanda rwanyuzemo byigisha buri wese ko agomba kurwanya ibitesha umuntu agaciro byose. Ibi yabitangaje ubwo yasuraga urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ruri ku Gisozi. Ibindi kuri inkuru na Kwizera Bosco. Aha ku rwibutso rwa Jenoside umwami wa Yorudaniya Abdullah wa kabiri bin al-Hussein yunami imibiri y'abasaga 250 bashyingu mu minota isaga 30 yamaze yeretswe ibice bitandukanye bigize urwibutso ari nako asobanurwa amateka ajyanye n'u Rwanda kuva mbere y'umwaduko w'abakoloni kugeza nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Nyuma yo gusura imbere muri urwibutso yanditse mu gitabo cy'abashyitsi amagambo agira ati: urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali rwibutsa igice kibabaje cy'amateka y'u Rwanda n'isomo rikomeye ku bantu. Ni gihamye y'ubwitangiye bw'iki gihugu mu bwiyunge bw'abanyarwanda. Inkuru zisangizwa hano kuri urwibutso zitanga amasomo ku isi yose ku byerekeye gutsinda ibyago bikomeye no guharanira ubumwe, amahoro no kudatezuka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ijambo rye akimara kwandika muri icyo gitabo, umwami Abdullah wa kabiri bin al-Hussein wa Yorudaniya yavuze ko abanyarwanda babera abandi isomo y'uburyo bahagurutse bakongera kuba ku umwe bwabo. Rwanda's experience teaches that we must fight the dehumanizing rhetoric. Ibyo Rwanda rwanyuzemo bitwigisha ko tugomba kurwanya ibitesha ikiremwa mu nagaciro byose biganisha ku makimbirane. Inkuru yanyu yatubera urugero twese. Uburyo abantu bose muri kino gihugu bafashe icyemezo nyuma y'aya mahano ndengakamere bagaharanira ubwiyunge mu gukiza ibikomere byose no gukumira Jenoside yakongera ukundi. This memorial teaches us that we cannot write off any conflict as hopelessly irreparable. Uru rwibutso rutwigisha ko tudashobora kujenjekera ihagariko ry'amakimbirane mu buryo budasubirwaho. Rutwigisha uburyo bw'ubahane, ubutabera, impuhwe bishobora kutugeza kuri ejo heza. Byigisha isi ko kwibuka bifite ishingiro ko tugomba kubanza kwemera ko habaye ubugome mbere y'uko duharanira amahoro kandi ko kutanyurwa bigonganisha. Tukaba tugomba gufatira ku bumuntu bwacu kugira ngo biturinde kujikuzima. Umwami Abdullah wa kabiri bin al-Hussein wa Yorudaniya ari mu ruzinduko rw'akazi rw'iminsi itatu mu Rwanda aho yageze kuri icyumweru. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.